twahinga muri 74 tuhakuru tukahinga ibishyimo mu kwezi kwa kane ntabwo rero icyo gihe hari ubutaka bwumutse burimo amazi aringaniye bwatuma bitatumaga tudahinga ambere y'umwuzure gye nkubonye kandi na icyo gihe nari umugore ukiri muto ariko reba uko ngana aya mazi n'ubwambere nyine izicyorezo cyo cy'imyaka huzuriweho soya huzurirwaho n'izindi mbuto nyinshi mwatugira inama mwebwe mwize ibintu by'ubuhinzi n'ubworozi ariko iki ni icyorezo gye mbona cyaje gusa ahubwo mwareba icyo mwatumarira nawe